ubundi abantu bavuga umuntu bahembwe njyewe amahirwe ngira ikintu kitajya kinshi intege cyane mu kuba ntazi gusoma ngo njye gusoma comment wabateye niyo bazimbwiye ndatuza nkagenda ngikwituriza mane kureka ngo njyewe ndanazisoma na bose nkahura nabo ahubwo ndareba nkavuguri ari kundwanya ariko se nagiye kwa mane boya mayi 10,000 ubu koko ncika yongo nuko bavuze ko ndi gikuri ndumugufi ndabizi niba yabivuze yamaze kuko kibazo nuko yabinkibukisha ukiterije je gicyo wakuyemo kurusha kuguma kumva bya bindi by'abakurwanya ubundi reba muri mukora urebe n'icyo kumariye kurusha kuvuga ngo bavuze bamaze bavuze biri byo niba uri mugufi uri mugufi niba uri muremure uriwe nta kose yakoze ahuko yabikwibukije kandi nawe urabizi je none usumva ajya guhangana nabo uri hari ukuntuza imana ikagushyira mu mubare w'abantu bari bumenyekanisha impano yawe ikanaguhamagara ukaza ukarinda ibintu biraho gusa bisetsa ariko hari ikintu hari umugambi wayo ibona ushonje ibona wirirwa ubusa ikakuzana kugira ngo ubone icyurya cyangwa se mubona naho kuba nta gahunda ifite yo kukugeza Amerika cyangwa kugwa miliyoni 15 cyangwa 30 ariko ifite umugambi wayo kugira ngo ibone ikikubeshaho.